Ndagushuhuje. Retribution ni filime nziza cyane y'ubwenge. Nimba ari bwo bwa mbere wumvishe iyi filime cyangwa ukaba utarayibonye ku mbuga nkoranyambaga, yishaka uyirebe. Yitwa Retribution. Retribution ni filime iteguranye ubuhanga. Ndaje gushishikariza, nimba uri wa muntu ukunda kureba filime nziza z'ubwenge ziteguranywe ubuhanga, uyu mugabo ni icyamamare, ndamugutuye papa. Nimba ari bwo bwa mbere unkurikiranye, kora subscribe. Iyi filime yitwa Retribution. Retribution ni filime nziza iteguranywe ubuhanga, irimo utuntu tw'utumanyeri. Filime itamaze igihe kinini isohotse, ni filime irimo gutrendinga cyane muri ku isi ndetse n'ahandi hose ku bantu bakunda kureba agasobanuye cyangwa filime. Nimba uri umukunzi w'agasobanuye hano mu Rwanda cyangwa uri umukunzi ukunda kureba agasobanuye aho uherereye hose, komera cyane. Iyi filime yitwa Retribution. Nimba utarayireba, yishaka aka kanya, iri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga. Nuyibura unyandikire nkubite location ya fresh iyikugezaho, uyirebere ku buntu, ntabyo kuvuga ngo uriyishura amafaranga. Iyi ni filime nziza y'ubwenge udakwiye gucikwa. Nimba aribwo bwa mbere uyumviseho kandi ukaba utarayibona, yishake uyirebe. Retribution. Kora subscribe. Ciao ciao.